Jeye magazine niba uri mushya hano tuguhaye ikaze nge nibahizi umutesi lidi niba utarakora subscribe yikore nonaha kugira ngo tugumane ku mubyeyi magazine muri aka kanya rero tugiye kurebera hamwe ibintu bibiri bitandukanye turarebera hamwe isuku y'amasakoshi amasakoshi dutwara udukabu dutwara waba umugabo waba umugore hari igihe tutibuka kudukorera isuku ugasanga harimo udupapuro twinshi ugasanga harimo utuntu tw'utuvungukira twinshi ugasanga harimo mbese ibintu bitakagombye kubamo ndetse hari n'igihe tutibuka gucishaho agatambaro ngo duhanagure ivumbi dukureho umwanda uriho kuko urumva isakoshi tuyitwara buri munsi buri kanya uko tuhinduye ntabwo ariko twibuka kuyikorera isuku muri aka kanya rero navuze ntireka dufatanye dukore isuku y'isakoshi tuyikorere isuku mbese dukure mu bya bintu bitari ngombwa kuko hari n'igihe usanga hari utuntu wabuze hari n'igihe usanga harimo amafaranga utaruzi ukavuga uti yaba we umva aya ni amahirwe ngize mbese nko kubona amafaranga utatekerezaga mu isakoshi cyangwa mu mufuka cyangwa se mu kindi kintu nta byishimo nkabyo ikindi ushobora gusangamo nk'urufunguzo wabuze ugasangamo wenda nk'icyangombwa wari warabuze ni byiza gukorera isuku isakoshi yawe cyangwa igikapu cyawe utwara kugira ngo utware ikintu gisa neza utware ikintu gifite isuku hariho n'abantu usanga batwara isakoshi imwe kandi bafite izindi rero ni byiza yo kuvuga uti reka mpindure ningi fata akayaga nkoreshe n'izindi ndeke guhora mu kintu kimwe hanyuma rero niho nahereye mvuga nti reka dukore isuku nyikorane n'abakunzi b'umubyeyi magazine ikindi kintu turebera hamwe urabona hari ukuntu tubyuka abantu babyuka bajya ku kazi ugasanga buri gihe uhora mu myenda ukavuga wa wundi uri hafi reka mba urugero hari umunsi nigeze kujya ku kazi nkora n'umuntu arambwira ati wambaye ute ati munsi ni ku wa mbere ati ntabwo ari Lidia nzi ati waramutse neza bimeze bite ndabona rwose ntagiye kukubeshya nabyutse nkererewe mbona ngiye gukererwa mfata ibyo mbonye nambara ibyo mbonye ari ibintu ntatekereje ati nibyo koko mpita mbona rero uko twambaye uko twiteguye uko twateguye ibintu tuzambara hari icyo bitumarira ku bantu duhura hari icyo bitumarira mu bantu batumenyereye hari icyo mbese hari ikintu kinini bihindura ni ngombwa rero yuko uvuga uti reka ntegure imyenda nzambara iki cyumweru ni byiza iyo ubonye akanya kuko bigufasha kuzinduka icyo ni icya mbere bigufasha kudata umwanya uri gushaka ikintu wambara ikindi bigufasha no kuba uri smart tugura imyenda myinshi nk'abadamu cyangwa nk'abakobwa tudakeneye akenshi kubera ko kumva umukara ni keza ndagakeneye cyangwa se ukumva umwenda wambaye rimwe kabiri gatatu ukumva mbese ukumva nta mwenda ufite wo kwambara ariko ni byiza niyo ngiyo ufite kuyipanga neza niyo mpamvu rero navuze nti reka dufatanye dupangane imyenda nzambara muri iki cyumweru ndavuga nti noneho ndashaka kwambara amajipo y'umukara ndashaka kwambara agakanzu k'umukara ndavuga nti reka mbishyire hamwe ndabitegura noneho ndangije mfata icyo nzambaza tuvuge ijipo ishati nzayambaza mbizingira hamwe kugira ngo nibura nzavuge nti kuwa mbere nzafataka kuwa kabiri nzafataka kuwa gatatu nzambara uyu umva biroroshye cyane byorohera kuzinduka byorohera kudata umwanya mu gitondo hanyuma bigatuma n'akazi ugiyemo ugakora neza nta bya bintu byo kugenda nyine ushakisha utazi ikiri ubuhuze n'ikindi ni byiza rero ibi bintu narabikoze mbona ni byiza cyane kuko bituma utagira rwaserayo ikintu wambara kandi ukambara neza ukaca mu mucyo hanyuma rero ikindi kintu nubwo nari navuze ko ari bibiri ikindi kintu cya gatatu dukwiye kurebera hamwe hari ukuntu ubona abantu bagenda cyane cyane abadamu n'abakobwa ukabona bari kugenda bisiga mu modoka
ari rujarebre ari pudre ari agatiro nyine ukabona ko umuntu umwanya wa mubanye mutoya ariko hari ukuntu wabigenza kugira ngo ukoreshe igihe neza iminota wabyukiragaho ukongeraho 15 tuvuge ni wabyukaga saa 11 na 20 kavuga uti none reka mbyuke saa 11 n'iminota 10 iyo minota 10 wongeyeho ni gufasha kwisiga ni gufasha kwitegura bya bindi byo mu maso ku buryo utagenda wisigira mu modoka cyangwa se ngo nugera ku kazi ufata undi mwanya wo kujya kwisigaho kwimeza neza sibyo duhanire kubaho neza ndetse no kugira ejo hazaza hacu heza dutegura ibyo twambara twita ku isuku ibyo dutwaramo ibikoresho dukeneye hanyuma rero no gukoresha neza igihe ukavuga uti ndakarabiye iminota ndisigaye iminota hanyuma ngende mu nzira nta kibazo mfite sibyo hanyuma rero batarakora subscribe muyikore mukore like mukore share hanyuma tugumane ku mubyeyi magazine murakoze cyane na buta. Bye.